hari ikintu sinsinzi ikintu ministeri yansabye ko namwunganiraho kuri situation géographique surtout niba bitakiri bidikenewe ariko twakomeza ariko nabikenewe nabwo nta kibazo gihari ya birakenewe n'ubundi niyo sije birakenewe rwose kugira ngo twumve karagace aho M23 igeze mu bice bya FDL aho iherereye hariya muri biba bice mu majyepfo tumve n'ari amashamba mu by'ukuri nkeka ko ari ahantu hegeranye na foro equatoriale bijye kwinjiramo cyangwa hafi aho ngaho niko bimeze rwose niko bo urebye d'abord province ya Nord Kivu en soi urebye ukuntu ingana ifite superficie ya 59400 quelque chose comme ça numva ko ni u Rwanda inshuro ebyiri n'uduce dukeya so rero iyo ugiye kurana none ukareba par rapport ya zira territoire esheshatu zigize Nord Kivu harimo province ya Nyiragongo ko ni negatiwe cyane province ya Nyiragongo M23 ifite kuri kugezaho kuri 75%. Iyo ugiye muri rucuro yo ni 100%. Rubero iri muri ha ntago birenze 15 à 20%. Nujya muri Masisi imaze kuyifata kugeza ku rwego rwa 90%. Uko ahasigaye usigye Masisi centre niyo bita za Gashebiri ngira ngo naho ngaho gakeya na za Kironko gake ni hantu hatu cyane hasigaye. Ahandi wenda vile ya Goma yo urabizi ko irafitwe ijana irafitwe yo iracyari yabo. Nujya kureba muri Walikale rero bakandagiyemo aho bageze paraporo kujya kuri aho bita pinga ujya kureba ntuza Walikale ifite ibibuga bibiri by'indege ifite cya Walikale yo hepfo ahantu bita hasasamesha pepe ahandi ni pinga yo yegera Masisi cyane iri muri 25 cyangwa entre 25 et 30 km uvuye ku mupaka wande wa Masisi. Iyo ngiyo niyo ari base militaire inasupplyinga cyane zirangabo za leta urumva ingabo za leta na ira koalisiyo yigizwe n'aba DD ikagirwa na FDLR n'aba bazalendo na even na SADC na nitwibagirwe ko nande na Monisco nayo abantu barabivuga baravuga bakirwa Monisco kandi Monisco nayo niyo ya mbere itanga indege zo kugemurira bara abantu Kongo nta ndege ifite izifite ni ntoya Kongo undoro muri Monisco niyo itangaza helicopter zabo gusupplyinga bira kuko no muri code bakoresha za bahawe uburenganzira na ONU so nabona ni coalition muzigize FRDC muri mu magambo make so izo rero pinga niyo yari sigaye ngubu ifite niyo yari ange nini cyane mu gufasha kuko barakandiye bakanda hara mu kibaya unyuze muri Nyiragongo biranani muri Nyiragongo hara mu mbavu za Nyiragongo birananirana bakandira hepfo mu isake birananirana bajya hepfo ntuza Minova birananirana baturuka bitazana ubina za rumbishi birananirana kuko ara nta supply rafite nyinshi cyane ko yujya kureba uguturu umuhanda wa Bukavu kugera Minova we usiye ko bajya muri numbi bazamukira bitaza Karungu ni hafi ya Minova ni 2 km za Minova kujya bazabuka ngo iyo mihanda ni impraticable ntibishoboka so rero baragerageza ira misozi miremire birabananira doko bagiye za Rubero birananirana rwose murabizi ibyo baranabikoze no bakoresa na bene wacu barimo wo bita General Kawundi birananirana cyane rwose so ahantu rasigaye rero barafite ningufu ni muri Walikale honyine kucyari cyane harimo hano no hariho abazalendo n'abari bari gome benshi babakuyemo nka 40% babakuyemo barabazalendo baba general auto proclamé bose bajyanira hepfo kugira ngo bazamuke baze bajye guturuka M23 hari none ngo barebe ko kuko barabazi ko M23 nyinshi iri hehe iri mu kibaya iri mu isake iri Minova hari muri ntumba ikaba na hehe na za Rubero bakibagize ikintu kimwe ko M23 aho ifashe hose reka nte gufata ntekoresha iyi terme muramba barakubivuga gutyo ko ngewe nkunda gufata ntago M23 mu gifaransa bavuga neza ngo c'est libéré nta no kuri bere abaturage no gukura abaturage muki muri kangaratete bashyizwemo na leta n'abafatanya ibikorwa bayo M23 ntago ufata ubutaka ni byo njya mpora mbivuga uyu munsi ntimukaje munseka uwo bita colonel Nzenze yaravuze ati ntago M23 hariya ngo yiye ko occupa le terre si c'était cela nta wakaduhagaza imbere ngiye ndakora je cite ceux qu'il avait dit
So hari yavuga rero M23 aho bayisabye aho babye muze mutubabare muze mudukure mu kimukangara tete M23 n'abakongomani bahabyawe n'igihugu marigeke batereranwa ariko bo biyumvise mwizo mbaraga kandi Imani yibahezagire bo baramanuka bakumva bajye baturage bakanda bakajyayo rero iya pinga niyo ari sigari menace yo kuminasa M23 najya mbibusa ko M23 nyina ari ahifashe hose ahigeze hose imaze kukuribera ifata ikaganiza abaturage ikabacyo bita fever bakatembera hose bakagenda aho bagakora amasaha 24 kuyandi bagakora umuganda ya mihanda bakayizibura amasoko bakayazibura amasoko bakubaka bagahinga ushaka kujya mu musoro bakabwira abasore ufite imbunda ayizane ushaka kujya mu gisirikare ni karibu ushaka kujya gukora igitu ushaka kujya gukora imirimo yo hazi nareke atange umutekano gusa icyo tumusabye gusa ni ukutifatanya n'imitwe yande ya leta n'abayifasha sirise haba umukobwa ubishaka ufite imyaka yo kujya mu gisirikare ntabwo ajya afata umwana ntibibaho ibyo ntibinabaho yewe nawo ntago mwumvi inabibarega dore kwirega byinshi za raporo za uni z'infalsifiano ntago ziba ko M23 yica abaturage ntizeba ko M23 ifata abakobwa ku ngufu ntibwa yo M23 ngo ifata abana cyangwa se bajyana abasirikare ku ngufu ubishaka araza utabishaka rero bakurikira ibyo bibe clear rero aharasigaye rero ngaho niho izirandege zimwe za helicopter za leta niza munisco zazanaga zirambunda bya rero haramuri harakalembe nubwo yabaye abantu bakayivugaho nyinshi cyane ifite utu antite turi ku ruhande rwayo yayo twari tugoranye cyane murumva aho muntu za minisita yahavuze aho bitazagashuga bifite aho bitazahura ihura ba benshi barahazi ugiye kureba ihura na matenge na bibwe hari ahantu ni handi oni yari yaratanze ni himunzi z'abanyarwanda zabaga ariko bigeze muri cya gihe 94 u Rwanda rumaze kubohorwa bose baratashye so hari ahantu rero FDR niho yagiye yibanda cyati hari ahantu hari abantu bitwa ngo babatutsi bari warahungiye mu rwa muri Kongo niho hafi 80% babaga hari aho bita ihura na za matenge na za gashuga na za karembe na bibwe na mpati niko bo yajya niko barahabaga niwe nibirambizo urabizi ngo urabizi ko barahabaga nibirambizo barahabaga ariko nibure nka 80% yabo benshi babaga hari so rero FDR niho yagiye iribanda cyane kuva 94 irabaturumbura ku buryo benshi bagiye none bagiye baratashye mu Rwanda nta n'ikintu batwaye do imirimo bare barahafite rero ibiki byo kubaragiye bamwe baratura baragura na urava ku 59 kugeza muri za 94 imyaka 30 ningahe bamwe baramaze kuba bakavukire bameze nka bakavukire nubwo ku mutima wabo rwari u Rwanda ariko abenshi bare barabaye bakavukire so rero baraguze imirimo n'abaturage aho no FDR irirunda yari hafite base ikomeye cyane so rero ikintu cyaje kuba nuko noneho sasa FDR ubwayo harimo uwo bita General Karayera muramuzi bote proclamé wa murega w'iyo hepfo yahoraga yirata hariho bita General Inyase muramuzi w'intera hamwe muraho biza baba aho bita ba General proclamé nka bakigingi naba Inyase ni warokotse muri bya bitero bya iyo tugiye kubita ba mudatsiro Inyase Inyase arimo baba kigingi ba muda wat simbibwa abo bose rero bari hari hepfo bamwe bari aho bita za kironko ruguru abandi bari batazano za masisi zone abandi bagiye za karembe abandi bamanutse hagana hepfo baze rero yose yari imbudo za zagaria hari amazi iminsi amazi kugira abadede batari munsi ibihumbi bitatu bose baza baturutse kuri kira kira aerodrome ya pinga so rero kuri M23 nkayo d'abord ni menace kuri M23 ubwayo ko n'abasirikare ibihumbi abenshi baba bari mari forme ariko n'abasirikare bafite ibiturika ibyo tuyo tubyumvikana ntago bafite amacumu kandi bafite amacumu ntago bacisa amaboko barafite banayatera ariko n'ubwo bafite ibiturika aba n'ubwo n'abasirikare M23 niba batarenze 500 cyangwa igihumbi ukabona abadede ibihumbi bitatu ukabona FDR igihumbi ukabona FRDC ibihumbi bitatu cyangwa bitanu ukabona izindi supply nka z'abazarendo batari munsi 10 hari ahantu hari abasirikare batari munsi nibura bo koalisiyo ya leta itari munsi 15 kuri M23 double ni menace icya kabiri ni menace ku baturage kuko M23 nibica abaturage biritirwa M23 mwibuke za ntuza imweso ni hafi hari ni muri 25 km kugira ikare ya 30 ni ikibazo
Nujya kurasa baje babahazanaga za BM uyu munsi rero nta BM iri bugere ariko nta mihanda Walikale niyo manza ariyo territoire ya mbere itagira imihanda hari n'umuturage waho utazi imodoka bazi indege gusa ibyo nta babimpakanye ko nahantu rwose hamwe n'impazi n'abantu menshi muri Walikale kuko 50 hafi 60% ya Walikale ni shyamba ni forêt équatoriale njyabo noneho Afrika njyabo noneho niyo mpamvu Mobutu yajya abwira bya Imana ngo Imambu zira nyanze zizaguteleza kugusinda kuko wasatu imihanda mu bice by'u Rwanda waraboheje rugamba of course ya nibyo birumvikana none ikintu gikomeye hari rero muri make ngiye kuri yapo ya geography none wasaza Walikale ubwayo iri ifite hafi 23 nibica hafi nka 600 gutya irumva ko ingana hafi n'u Rwanda urwanda ushaka kandi gato cyane ni nkimirenye nkibiri So iyo rero 60% ni ndaburo nta mihanda ni shyamba ni forêt équatoriale ni forêt dense ahandi yasigaye rero hahura n'ama province atatu province ya d'abord muri sud ariyo bita province ya Ntuza ya Sud Kivu harimo ishyamba ryitwa Kahuzi Biega ngira ngo murari abenshi bararize riramanuka digahita rihura na Ntuza no muri Maniema province ya Maniema nayo ku bantu bazi geography yo muri Congo ya mbere ya ikiriza yire yitwaga Kivu mbere uko Kivu yari gizwe na Sud Kivu na Nord Kivu niyo bita province ya Maniema yose yari yota Kivu niyo bita Grand Kivu bayigabanyijemo gatatu rero abavamo Sud na Nord na Kindu iyo province rero Maniema rayo iryo shyamba naryo niho Walikale ujye mu majyepfo no mu burengerazuba harimo iyo province yitwa Kindu haruguru gato aho kindi nakutumije ani mu rugo rwose mu rugo cyane ya voilà aho rero giye ruguru gato ari mu province yitwa Chopo ari mu mujyi munini yitwa Kisangani naho rero hose naho ni ishyamba hose hamwe wajya ruguru rero nite hura na Rubero ruguru ihura na Rubero mu burasera zuba igahura na Masisi na Rucuro gatoya urumva ko muri make niyo yongereye so uyu munsi rero consequences ya nizi cyane Consequence nziza nuko yimaze kupinga wenda kuko uyu munsi tuvugana uyu munsi kano kanya abakuru mfita kantari ivumbi nuko bari muri entre 12 et 15 kilometre kugira bagere kuri aerodrome yande ya kuko aho bafasha no yapinga naho bita mpete niho bari urumva aho ngaho suko bagiye suko dabo niyo mena sabumba gukuraho y'abaturage niyo mena subgabo ku kwita cyabo icaka iyo niyo consequence nziza Consequence nziza ya kabiri nuko bari kwirukana FDLR nta FDLR yo byanze bikunze hari ahantu buriya nubwo tuvuga gutya nitwa tubabaheza nguni ntago abaturage b'abakongomani hagati yabo bafitanye ikibazo gifite ni ya ideology kandi wazanye ideology ni faiblesse ya leta ikaba na no FDLR rero hari ahantu muri Walikale nujye kubareba urasanga muri Walikale nibo bantu ba mbere twa nabarega kenshi batuye benshi cyane abari abantu banga FDLR ku rwego rwa 99%. Agasigaye kamwe ni leta ibikora. Ati bano bantu ni abavandimwe badufasha kwirukana abatutsi or M23 c'est pas des tutsi. M23 ni abakongomani barimo abatutsi, barimo abahutu, barimo abarega, barimo bose urabwoko burimo. Ntawe umakanye byenye byo ni condition sino kanone. Ntawe yigaruka iyo ngiyo. Rero Walikale mu byukuri nabo umuntu rero wazengereje nuri abita General Kabido uriya cyangwa se uriya muramuzi nako cyakigabo gihora kiye cy'amafuti kirata kigufi ya gutya cyace maraye uwo ngo rero yamaze abaturage bahariya abamara mu rwe mu nzego ebyiri imisoro imwe ya muri Masisi yafatwaga na FDLR imisoro hepfo yafatwaga nande nuwo Kabido rero bara abaturage baho bakeneye nabo nkuko Rubero yahoraga ivuga ati M23 bageze za Kirumba na zahandi no bakeneye ko abo bantu babakura mu muki muri abo menyu yande yabara ba Chimerai ba Kabido cyane ko Kabido we atanga imisanzu direct cyangwa se ibyo akora byose acukura amabuye ariya yose kuko Walikale irakize kugerekeye amabuye cyane ndetse ni Monisco ni imuherezi ndaje ku Gikinshasa niba atari Monisco ni leta iwe aragenda kigirira kwa gisegeti ndani mu nzu muri salo nkuko ubona bitakwira agenda akajya hehe akajya kwa gisegeti na n'uyu Kabido nari akajya mwa gisegeti mu imbere mwumva ubwo buremere afite mwumva uburemere bwa pinga noneho sasa na Walikale mu rusange M23 rero igomba gucecekera bira bintu byose uwo bitari bushimishe
D'abord ni gouvernement y'ubirigi ni gouvernement ya Congo cyane ubirigi hose kabido ariko kabido se umufite akadakabye eh no n'uburyo ufite akadakabye ngira bizanga cumana nako cuma agacuba kya twatuvanga n'agacuma kabeze nk'akabarozi ariko n'abo je blague ariko ikintu gihagaraho ngaho nuko kabido ara idakigera kwa kisekite ndane avugana nawe kuko hari amabuye avahariya yose niwe bicaho agatwagwa na Monisco cyangwa nande na helicopter za leta ushaka proof ndazimuhereza anyuno mu gikanzi muhereze ariko ikigaragara rero magambo make M23 bara FDLR nta yindi option bafite nimwe gusa apana yo kujya muri Kindu kuko ntibishoboka muri Maniema ntibishoboka nugo pasura na hepfo bagagenda bakikiye bitazoni amasese bamanuka bakanyura muri kawusi biega bakajya hehe muri Sud Kivu bagahura n'abadede bagahura n'abara ba Red Tabara bakamanuka ngo bakanuka za Rusizi kuno numvaga yavuga ngo mice bya ariko ariko ngiye akugira ngo ngiye mwaziranzira kuko nundi nebaza barajya mu kibira njye mu kibira hari inkwa bazira bakubita kandi inkwa nabo zigikina so wenda yajya kwitwa indisije ariko kuko inkwa bikubise kabiri ubutaha none zaza izaza rumuriro so ntavuga ni rero FDLR ni cyo kibazo kinakomeye kinaremereye aho usanga ya FDLR ya Rwanda none uyu munsi bitaruko kisekite yinangiye nubwo yinangiye nta nubwo kisekite bishoboyerga ntabwo kisekite yashobora FDLR FDLR muri special force FDLR ziri muri garde presidentielle FDLR ziri mu mashyamba FDLR ziri mu baturage FDLR baba bashingiranwe n'abakongomani FDLR nabagabo bashingiranwe n'abakongomani kazi FDLR nabagore bashingiranwe n'abanyarwanda ibi byose barivangavanze umuntu wakabikoze n'iyo twavuze na ministre ubushize umuntu wakora bira ibintu byose ni General Makenga n'abasorebe nabwo bizakorwa muri na Sud Kivu ahandi yasigaye c'est impraticable nibishoboka icyo bizakora gusa FDLR cyo yihemukiyeho ni kimwe nuko irasa muri Sud Kivu ntekereza ko nijya kwiyenza kuri twirwaneho twirwaneho urabazibo n'abasirikare nemera n'abasore kandi Imana ibari hejuru bazabakubita bajye mu kibabanje bambukurusize bajye yakurya bahura n'inkubaze bakubite ntandi bafite nta nikira kimwe bagakwiye wa bajya zatingiti bakamanukiyo hepfo usije ko nabyo bitazabashobokera nta nubwo bizanabahira kuko impamvu tazabahira bafite amaraso menshi mu mitwe yabo bafite amaraso menshi ku ntoki zabo bafite amaraso menshi mu mutima wabo kuko icyo bakoreye muri Congo mugende murebe ntawe ubiyakana mugende murebe uta General Ekeng yaravuze ati plus de 10 soye ko atari byo yomvuga atari byo nuko izira 10 miliyo yavuga ngo plus de 10 miliyo kisomoro Congo ntago nta nubyeza bibara niba mwarumvise ikiganiro oxygen gutambuka arabati niba ko niba North Kivu yari tuwe na miliyoni zitarenze esheshatu uyu munsi nibakava ngo hafu 10 abandi bavuye hehe ntago bya nimwe bishoboka kandi ufata ibyo ngibyo noneho bya JK yarati niba harapfuye plus de 10 miliyo nibora 70% ni FDLR yazishe barabo baremera ko ibyo byabaye kuki batabikora ariko utabikora nukubereke navuze ko hari impamvu eshatu impamvu ya mbere ni ideolojia mu giti cyabo impamvu ya kabiri ni faiblesse ya leta cyangwa se faiblesse politique ya leta icya gatatu ni kino dukunda guca ku ruhande cyitwa Monisco nicyo kibazo gikomeye hariya kandi ubigaburira hariya n'abanyamerika nuko tubitinda kwivuga ngo nti ntawe uzavuga ngo intare ariko cyane cyane baherekijwe nande n'ububirigi ububirigi ariko fin de fe uyu munsi nta mureba nubwo tudakomeye cyane niba mvuga ndavuga M23 cyangwa se nabandi bose bayikunda nubwo tudakomeye nka Israel ariko cyo twemeza cyo cyeza nuko Israel igiye gukora uyu munsi iri kwirwana mu nge niko mbibona iri kwirwana ko kwifita abanzi igihumbi n'umunigana niba yirwana uyu munsi bakavuga ati urakoze ibinyibi nibi biravugwa bikavugwa bikazanarangira urugero rufatika nabaheza none uwanse kuri Israel ndano ngo nuko bikomeye mugende mu Rwanda rwatangiye bavuga ati ni Uganda yateye bavuga ngo ni imirizo ibiki nibiki bageze yafata igihugu barakimira neza uyu munsi babiryo bafite ipfunwe bafite ubwo ngiki byuko bati barebereye bafite ipfunwe ryuko ro babiye amacakubiri Kagame nyakubaka yarayaciye akayakuraho bikarangira abakoze ibyaha bakabihanirwa abasabye mbabaze bakazihabwa abanyarwanda bakabasigaye basabirana bagahana inka bagahana abageni ni nacyo twese dukeneye muri Congo asega nka nti kubyerekeye FDLR yo kuri 60% imaze gucika intege
naho yarisiga muri za gatwiguru muri za birambizo muri za mashango za perezede na za tongo nikina haba bari kuyica maguru bari kuyihiga kandi umuntu kuyihiga CM23 uri kuyihiga n'abaturage kuko izo souffert pendant 30 plus de 30 bibitwa baba kubitwa baba ribyo twabo abaturage ubu bazi gusobanukirwa ikiza cy'umutekano bamaze kubona M23 cyari cyo kwatari abanyarwanda ko ari abakongomani kandi batarobanura niyo mpamvu bafatanyije n'abaturage abaturage bati nguri mu FDL uri yavutse ko M23 bose bakabajyana bakabashyira mu bucamanza bakabacyura bakabacyura kandi benshi baranatanye bakajya babese barataha niyo mpamvu kuri 63% FDL iza imaze gucika intege nabasigaye bakeya nabo bazajya mu kibira abari hari goma nejo wundi bakabafatiramo ntandi bazajya mu kivugute ko ko M23 kuri karuba ikabiri hejuru imizo bya zaburagiza bazajya mu ishamba rya nyiragongo ntibishoboka ko hari mu isake abandi kabari ruguru za karenga abandi kabari mu nyira mu kibaya bazajya bazikikiza bazajya mu Rwanda bazajya mu kivu ntibishoboka aho bafite inzira rero abasigaye bakeya abatazi cyirwa mwara mashamba abazajya muri Sud Kivu nyakubaho amakengara nako se matamariyo na nande ba bose bariyo bazamukurusize ukurusuka ruhande na makanika arahari na se matama barahari ni bajya mu Kivu Kivu he barahari keretse kurusize bamukana ye mu kibira kandi yaro ni inkuba z'abadufasha